Mana yanjye, si ukuva nk'ibi bintu kuko babikoreye iki? Neza neza neza, ariko barakankoze abakirisitu neza neza neza, baranze baragiye ko basi ko mwana ambabariye. Si ubu murabona koko ndi butungwe n'iki niba nari ntunzwe n'amaturo y'abaturage, kuko murajya njya kwiba dore na data zashije? Basi ngombe nahugiye kuri YouTube kweri kweri. Noneho murajya n'abadayimoni ntazasanga abantu mu mago koko. Mwatobaye mugafungura insengero, bakongera bakajya kwisha mu nsengero, tukajya duha tujya kurwaniramo nabo mu rusengero. Man, ukomeze ubyumve, uriya amasengesho ndimo aratanga namwe rwose, mwa bakirisitu mwe mukunda gusenga nk'uko mbikunda, mumfashe rwose. Nimubona iyi video, basi mumbabarire muyikunde, murebe ko iki kibazo gikomeye. Basi nk'abayobozi koko mwatubabariye iki kibazo mukacyumva, basi insengero mukazifungura ko tumeze nabi. Ariko sha, ubundi kamanza mubaza, ubu ngubu igihe twagendaniye, tuvuge ko iwanyu bagiye kukubyara ivata ntibarikura mu kanwa. Ese shaho wakiza ubwo se pasiteri ari he? Ubu nicaye ubusazi. Kuba yicaye. Ubu tuba turi kurya. Eh. Ari asanga muri aba muri Tugiye kureba pasiteri muri cyane rwose, tugiye kurya. Ese kuri kumurikira komeza nyine ugende ujye kureba pasiteri wawe. Sawa nyine vuba. Sawa sike. Genda nyine kajya kwirira wese undi urambaza iki? Ndanire mugira gusa ugiye kurya. Yavuzemo kurya. Aha kurya dani mushuti wanjye, nina tujyane niba harimo ibyo kurya ntari. Pasiteri. Pasiteri wawe urakomeye, umeze neza? Meze neza, ndakomeye. Nta kibazo ufite? Nta kibazo rwose, usibye ibyo kurya tubirya. Jya uje kureba ihe, jya uje kureba ihe. Jonjo nikoreye. Jonjo nikoreye. Ta, va hano. Jonjo nikoreye. Mbese wowe kuba ubundi wari uri ubundi bigeze he? Ibyo kurya nyine biri he? Kandi wari uri ivumbi. Ntabwo wari umbwiye ngo uje kurya? Ijambo ry'Imana. Eh? Ijambo ry'Imana. Nta kintu washakaga. Sikaba pasiteri b'iki gihe mwashoboye. Se pasiteri, none nimero y'indaya akanya bafunze insengero nta n'iminsi 3 iciyeho. Urihebye neza neza pe. Mbese baje kudukira. Urabona nihebye kukangana iki hejuru? Uhebye utangiye no kujya hanze kugira ngo ugaragaze ibyawe byose. Nkujya gukora iki? Umuntu w'umupasiteri. Ntawe muyoboke se, urimo urakora iki isaha? Ese ndi umuyoboke wawe? Uruje hano kwezi? Ntabwo ndi umuyoboke wawe. Uje. Umuyoboke wawe ni uyu. Uje kwezi iki? Kaje ngo kurya ijambo ry'Imana bararirya se? Wowe uje kurya iki? Ibyo kurya. Watetse. Yarikanze hano ari wenda yikanze ko wari. Ahubwo se wowe wizeye neza ko hano uri ari iwawe? Ari iwanjye. Aha ni iwawe. Pasiteri, harimo utuntu urimo urasesereza, jya ugabanya. Ikibazo ufite ni ikihe? Uburyo uje wihuta. Natetse. Watetse. Natetse. Uri umukozi wanjye. Pasiteri. Ahubwo se ngabwe nkugaburira? Icyo mwashigaje ni iki? Ibyo twashigaje rero, kubona bazana mu rusengero se ngo kuki uri iwanjye? Reka umenye ko inzara igiye kuzanyica sha. Ahubwo se mwari muzanye uduturo ngo mbasengere? Kandi mwari muzanye ngo mbasengere? Bireza, Bireza, God Deble, Deble, Uri muzima? Deble. Don't run! Murife! Mana, Murife, mana. don't run! Uri muzima? Hey! Murife, don't run! Murife, don't run! Utambanira nabi. I was just going through Instagram. Abana I saw you are not following me again. Mbabarira n'imbabazi musabye ntabwo yaba ufite. Va hano. Pasi. Mbabarira, mbabarira, mbabarira. Ese muri bogisa ni ukuri kw'Imana mwanza mbwira pasiteri tohiza. Mwana ukunda abanyabyaha, ukunda imbwa, ukunda ibiki byose, iyi mbwa yinkuriye muri uru rugo. Urambabarira uve ahantu ntabwo hava. Pasiteri, ntabwo mva. Haguruka utanira ku ntebe, haguruka, haguruka. Nyereka aho njya kuva. Iyanjye yaruzuye. Oya, ndapfa kuyijyamo. Iyanjye yaruzuye. Ntubyangananya mu nzu iwawe. Wambabariye ukavanga ukagenda. Cyangwa unjyana kuri kiliziya, cyane mu rusengero rwawe, niba ari urusengero, niba ari kiliziya, niba ari iki, ntabwo nshaka, ngenda nshaka kurya. Ushaka kurya? Ahubwo se waturutse na toilette iriya? Oya, ni kure, ni kure, ni kure. Maye nka tata, none wagira ngo tubigenze gute? Karo kujya n'ubyangananya mu nzu yawe. Ese wasabaga ibyo kurya, ushaka no kunywa? Tugende muri kiliziya n'ituma. Ushaka ibyo kurya uhaze. Tugende muri kiliziya n'ituma. Ubonye ibyo gusaga ujya kumena muri toilette. Tanya, tanya, aha, aha, aha. Umusore nyamuneza, nyamuneza. Ntabwo ari gusa. Gusa iki cyakuzanye? Niba uri kwikuye wowe urwaye inzoka. Uzi ko bikaze. Urwaye inzoka. Ndashaka kurya. Eh? Ngiye kwituma. Eh, ngaho nyine narebe. Nyine narebe. Urashoje kunnya? Nakubeshyira hano. Njya jya.